dusome urwandiko rwa kabiri rwa Petero urwandiko rwa kabiri rwa Petero afite umutwe w'inyigisho ibyerekeye ingeso za Gikristo. Kuva ku murongo wa 5 urwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere kuva ku murongo wa 5 kuza ku murongo wa 7 byanditswe imbere, abagishakisha biranditswe imbere. Byerekeye ingeso za Kristo, ibyo abe ari byo bituma mugira umwete wose, kwizera mukongeraho ingeso nziza mukongeraho kumenya mukongeraho kwirinda mukongeraho kwihangana mukongeraho kubaha Imana mukongeraho gukunda bene data mukongeraho urukundo. Uwiteka Mana yacu, abana bawe Manyagasani, duteraniye ahangaha, reka tugushimire ko dushoboje ngo tugere ahangaha muri iri teraniro, tuguhimbaze Manyagasani n'indirimbo nziza, tugusenge Mana, agukingenzi twumve ijambo ryawe umwuka wera tuzaniye Mana uhoraho, Mana nziza, turi mu gihe cy'imperuka, igihe cy'amataha Mana Nyagasani, turi muri icyo kirere Mana. Buri muntu wese abitekerezeho kandi yumve icyo umwuka wera atubwira Mana Nyagasani, dusaba ukuntu twakwitegura ngo tube koko umugeni ijambo Mana Nyagasani. Twibuka neza icyo Umwami Yesu Kristo yavuze ati, ariko umuntu wese abe maso, ntawuzi igihe Umwami azagarukira. Tube maso koko, ariko dufite umwuka wera Mana. Kuba maso no kugira igihe cyose umwuka wera Mana uhoraho, Mana nziza, udushoboze Mana Nyagasani, twisuzume, twinihire Mana, twiyeze igihe cyose Mana Nyagasani. Niyo mpamvu tuza ahangaha, umwuka wera manukira ahangaha atwigishe twese Mana, twumve neza iyi nyigisho Mana yadutoranyije. Niwe utoranya inyigisho Mana, ntabwo ari twebwe Mana uhoraho, Mana nziza, tuyumvire, twisuzume, tube igihe cyose twuzuye umwuka wera Mana, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mana ibahe umugisha bene data n'abashiki banjye. Muri ijambo ry'Imana hari ikintu dukunda kuvuga, bagenzi banjye abakozi b'Imana bari ahangaha. Umwuka wera utoranya inyigisho, abigishase inyigisho 2, 3, 4 bikanga neza, ukumva umutima ugahose ku nyigisho ngiyi. Abari impamvu y'abana b'Imana bamwe ngo bafashwe n'iyo nyigisho. Haleluya. Abana b'Imana bafashwe n'iyo nyigisho. Imana uzatubwira umupasitoro wagira abwiriza icyumweru cyose, abwiriza umutwe umwe gusa wo kwihana. Umunsi wa mbere abwiriza kwihana, wa kabiri abwiriza kwihana, wa gatatu abwiriza kwihana, wa kane abwiriza kwihana, wa gatanu abwiriza kwihana. Baragenda barebana n'umupasitoro bati, nta nyigisho yindi waba ufite?
bafite na zifite nyinshi ariko ntabwo n'umwanya wazo. Babanze bihane. Haleluya. Nigishe ebyiri eshatu enye eshanu kwihana. Ati babanze bihane. Haleluya. Natwe bagaragu b'Imana rero bari mu Efeso 4:11 bageza ku murongo wa 14. Efeso igice cya 4 urasenga ati mana uzi icyo abana bawe bakeneye Mana. Nubwo yaba ari umwe uzi icyo abana bawe bakeneye Mana. Tireka inyigisho byabafasha. Haleluya. Ku cyumweru twize inyigisho ikomeye, inyigisho za nyuma enye z'ubutumwa bwacu, za nyuma enye, inyigisho yo kuzamurwa. Muri iki cyumweru rero ari muri icyo kirere nanungura cyakirimo, sinzi igihe nzakiviramo. Icyo kirere cyo kuzamurwa, cyo kwitegura twese, ari abana b'Imana bari hano n'abandi batarahangaha, kwitegura ngo tuzamurwe. Ndetse n'iki twakora ngo dufashe n'abandi bafite intege nkeya, ngo twe kuzabasiga. Tugire iryo shyaka. Twafashe iki abafite intege nkeya, ngo be kuzasigara. Ni muri icyo kirere rero kizamurwa Imana yanyoboye kuri iyi bwiriza. Tugisha inshuro nyinshi twakigisha inshuro nyinshi. Igihagararo cy'umuntu utunganiye Imana, igihagararo cy'umuntu utunganiye Imana, mu Cyongereza the stature of a perfect man. Mu Gifaransa la stature d'un homme parfait, un homme d'une personne parfaite. Umuhanuzi ajya kutangira ngaha aravuga ati ce matin nous voulons parler sur le sujet, ou plutôt enseigner, construire le tabernacle vivant. Construire le tabernacle vivant du lieu d'habitation du Dieu vivant. Et c'est l'homme parfait, le tabernacle vivant du Dieu vivant où il habite. Iyi nyigisho ntabikanye sigira angari ku rupapuro rwa mbere na nimero zibika. Aravuga ati muri iki gitondo ndashaka kwigisha, ntabwo ari ikibwiriza n'inyigisho, ndashaka kwigisha, enseigner. Iyo nyigisho ni iki? Construire le tabernacle vivant. Abisubiyemo, construire le tabernacle vivant du lieu d'habitation du Dieu vivant, l'homme parfait. Ngo kubaka ingando nzima, y'Imana nzima, aho Imana ishaka ngo mbese iture. Ingando n'inzu, kubaka ingando nzima y'Imana nzima aho izatura. Aho ngaho nta handi, c'est dans l'homme parfait, umuntu utunganye w'umukiranutsi, le tabernacle vivant de Dieu vivant. Ati ngiyo ingando nzima y'Imana nzima, là où il habite, aho Imana itura. Haleluya. Kumve izo ntambwe indwi, buri muntu wese yisuzume arebe ko kuri uko izo ntambwe indwi akazitera neza, kandi buri gihe ntasitare, akumva yuko ari ingando y'Imana. Ibyo byadufasha no kumva yuko
niyo abantu badahuriye hamwe nk'uku nguku, iyo duhuriye hamwe ni byiza cyane. Tuba dukurikije ijambo ry'Imana dusoma muri Matayo 18 umurongo wa 20. Matayo 18 umurongo wa 20. Yesu yavuze ati aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye imba ndi hagati yabo. Aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe mu izina ryanjye imba ndi hagati yabo. Iyo turi babiri rero abara akarusho, iyo turi batatu abara akarusho, iyo turi benshi nguku ni akarusho. Kandi ikindi uwo Mwuka Wera wateguye mbese iyo nyigisho nta kuntu yanshoboza kongere kwa mushiki wanjye nguyu, kwa mushiki wanjye nguriya, kwa mushiki wanjye, kwa mushiki wanjye, kwa mwene data, kwa mwene data, kwa mwene data, kwa mwene data. Ariko twese iyo duhuriye hamwe nk'umugeni umwe wa Kristo tukumva iryo jambo ry'Imana, haleluya, ari no gufashanya ku matelefone, uzatanga umusada nta muntu afite mbese nkeya ngo umuzamure umufashe, byakumvikana neza kandi ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Kubaka iyo ngando y'Imana. Ariko reka dusome ahantu dukunda gusoma ijambo ry'Imana, shaka yuko turisubiramo. Dufate mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 tubashakishe twese. Igice cya 3 umurongo wa 16. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto dukunda kuhasoma, dukunda kuhavuga igihe cyose, ariko reka tuhasome twitonze. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 16. Uyu nguyu ni umuhanuzi Pawulo. Intumwa Pawulo akaba n'umuhanuzi. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 16. Timuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Timuzi ko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Reka tujye hirya buhoro. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 19. Umurongo wa 19 tujye hirya buhoro. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 19. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana. Haleluya. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'Umwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana. Niyo mpamvu rero iyo umuntu akubwira ati dore tumaze igihe kirekire abantu badasenga, ati niyo mpamvu nasubiye inyuma, ni inzitwazo. Wahuye na Kristo ufite Umwuka Wera nta kintu cyamuca intege. Amera nka Daniyeli, nka Meshake, Abednego na Sadrake. Bamaze imyaka 70. Imyaka 70 bari mu butayu bukomeye. Kanswe twebwe ntibageze kuri urwo rwego. Icyo gihe cyo gutekereza ku Mana, ugasabana nayo mu masengesho, ukicisha bugufi, ukayisenga, kugira ibihe byiza n'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Imana kuguye cyo umugandirize. Ese muri biganiro ushishe bugufi wabisengeye, ugiye uti ibyo n'inzitwazo. Umusomere iyi 20. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa 16. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6 umurongo wa 19. Umwuka Wera yakugezemo, nta kintu cyaguca intege na gito, nta kintu cyagusubiza inyuma na gito. Ariko tuzi neza yuko abantu batari bagira ku rwego rwo kwakira Umwuka Wera. Turabizi neza kubaka ingando y'Imana. Ku rupapuro rwa 23 23 umve uko umuhanuzi avuga.
Je vais vous dire comment construire votre maison spirituelle. Atereka mbabwire uko umuntu yakubaka inzu ye y'umwuka. L'endroit où Dieu peut habiter, aho Imana yatura. Mbabwire ukuntu umuntu yubaka inzu y'umwuka. Il veut habiter en vous. Imana ishaka ngo iture muri wowe. Il veut vous faire devenir comme lui. Imana irashaka ngo mbere nka yo. Il veut que vous reflétiez son être. Mugaragaze uko Imana iteye. Ubigaragaze mu buzima bwawe. Voilà pourquoi je suis ici ce matin. C'est afin d'essayer d'enseigner à cette petite église. No kugerageza ngo nigishe iri torero rito et à moi-même nanjye. Alléluia. Et à moi-même nanjye. La manière de devenir le lieu d'habitation de Dieu vivant. Ukuntu umuntu yaba ubuturo bw'Imana nzima. Umuntu yaba ubuturo bw'Imana nzima. Combien aimerait être cela? Babyifuza. Le lieu d'habitation du Dieu vivant. Ingando y'Imana nzima. Natwe rero nicyo cyifuzo cyacu yuko utageze kuri urwo rwego rushimishije Imana, ntabwo Imana yamanuka ngwize witure muri wowe. Ibishoboka ryazamurwa rero ni ukubyumva gusa. Umuntu akabyumva, ariko igihe cyose ryaba dutegereje ko umubare w'abanyamahanga wakuzura uko tubisoma mu Baroma igice cya 11 mwandikira mirongo. Abaroma igice cya 11 umurongo wa 25. Abaroma igice cya 11 umurongo wa 25. Udutegereje ko umubare w'abanyamahanga wuzura wanyuma uzahabwa umwuka wera. Icyo gihe twebwe baranga kuri iyi si tuzumva ijwi ry'impanda. Yuko ngubu turi muri rya jwi tubwira ngo tuze ngo tugire mbese igihagararo gishimishije Imana. Imana ize iture muri twe. Turi mu butumire ubu ngubu, turacyafite amahirwe adasanzwe. Turi mu butumire. Haleluya. Next. Chat. Igishushanyo ntabwo ari cyanjye, ni cy'umuhanuzi. Yagishushanyije muri iyi nyigisho, agishushanya. Wakigira kinini maximum. Gira maximum. Ya. Ntabwo ari cyanjye, ni cy'umuhanuzi. Ari hejuru intambwe indwi z'igihagararo cy'umuntu utunganiye Imana. Intambwe indwi. Ari hejuru hari Yesu. Yes. Hari Yesu. Uruhande hari hatagaragara neza handitse urukundo. Mesha ngaho ibihe birindwi by'itorero, intumwa indwi. Turaza kubigarukaho ibihe birindwi n'intumwa indwi. Buri ntumwa ifite inshingano zo kuzamura buri mwizera. Inshingano yo kuzamura buri mwizera ngo agere ku ntambwe ya 7 abageze ku gihagararo gishimishije Imana. Umwami Yesu Kristo amubatirishe umwuka we. Ubatiza n'umwuka wera ni Umwami Yesu Kristo, ukuntu tubisoma muri Matayo 3:11 no muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 33. Muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 11, Yohana Batista
avuga ati ngiye mbatirisha amazi umubatizo wo kwihana, atariko atagiye kuza uzabatirisha umwuka n'umuriro. Ndetse hagati aravuga ati sinkwiye no kumutwaza inkweto ze, ati uwo nguwo ugiye kuza ni uzabatirisha umwuka wera n'umuriro, muri Matayo 3:11. Muri Yohana 1:33 aravuga ati iyantumye yarambwiye ngo uwo nzabona umwuka wera, umwuka w'Imana amugwaho, uwo ni uzabatirisha umwuka wera, uwo ni uzabatirisha umwuka wera. Igishushanyo rero cya Mwenda Branham yarakifashishije nk'uko bivuze yigisha inyigisho, aravuga ati intambwe ya mbere, tubyumve neza, intambwe ya mbere ni ukwizera. Kwizera iki? Kwizera ijambo ry'igihe cyawe. Wajya mu isezerano rya kera ukarisoma ukarimenya, abahanuzi bose ukabamenya iki, ni byiza, ni ijambo ry'Imana, ariko ni umucyo w'icyo gihe, ni umucyo w'isezerano rya kera. Ni nk'uko ngubu turi tariki 7 z'ukwezi kwa gatatu, bavuga uti ndashaka kota izuba ryo mu kwezi kwa mbere, ukabibwira bagenzi bawe mwicaranye ati mu kwezi kwa mbere hari akazuba we, ukajya kota izuba ryo mu kwezi kwa mbere. Izuba cyabaye kuko nari mu kwezi kwa mbere, ariko ubu ngubu hari izuba ryaho, hari ubutumwa bw'igihe cya Laodikiya, aricyo gihe cya nyuma, igihe cya 7. Utaburimo nta gakiza uzabona. Urarimbutse. Paulo aravuga ngo Abafilipo 3:16 ati ukuri ubonye ntusohoreyemo, rwose ufata icyemezo ukurikize uko kuri, we kugundira ku bintu bya kera, birekure. Ubu ngubu turi mu gihe cy'isohoka rya gatatu, ngo dusanga umwami Yesu Kristo. Ntabwo usohoka ngo usanze umuntu, usanze bishopu, usanze pasiteri, urasohotse gusanga Yesu Kristo. Niyo nshingano yacu, ko kwereka Yesu Kristo, kwizera. Katwumve ko umuhanuzi avuga ahangaha kuri Pawulo 12, Pawulo 12 ibigo by'ingenzi. La foi tient la clé, ngo kwizera ngo gufata mbese urufunguzo, ngo kwizera ufata urufunguzo. La clé c'est l'écriture, urufunguzo ni ibyanditswe byera. Et Christ est la porte, Kristo ni umuryango. Haleluya, Kristo ni umuryango. Uko kwizera rero ijambo igihe cyawe, ufungura umuryango, ufungura Kristo, urafungura. Donc la foi prend l'écriture et révèle les splendeurs et les bontés de Dieu à son peuple. Uko kwizera gufata ibyanditswe byera ngibi, ijambo ry'Imana bisobanuwe n'umwuka wera mu gihe cyacu, bikatwereka ubwiza bw'Imana n'imbaraga zayo na gahunda yose y'Imana, Donc la foi tient la clé qui ouvre Christ aux gens. Uko kwizera ufata mbese urufunguzo rwafungura Kristo, abantu bakabona Kristo, bakamwumva, bakamumenya. Donc aujourd'hui nous allons essayer de prendre cette même clé pour révéler le chemin qui permet de devenir un chrétien vertueux à la stature de Dieu
être un tabernacle vivant pour que Dieu vivant y habite. Ati uyu munsi tugiye gufata urwo rufunguzo uko kwizera ngo tugaragaze inzira y'ukuri yatuma umuntu aba mbese umukristo wo mu rwego rwo hejuru ufite imyifatire myiza vertueux umukiranutsi umukristo na n'umukiranutsi muri byose à la stature de Dieu ufite igihagararo cy'Imana et être un tabernacle vivant ngo uwo mukristo abe mbese ingando y'Imana zima pour que Dieu y habite Imana ize muturemo umwuka wera Imana niki n'umwuka wera amuturemo. Rappelez-vous, Dieu se révèle de trois manières. Alléluia. Batwibuke Imana wigaragaza mu buryo butatu. Alléluia. La paternité, data, la colonne de feu. Mwisirano rya kera, data wa twese. Ibintu byose ari mu isanzure, ari mu ijuru, ari ku isi, ari munsi y'isi, wabiremye ninde? Ni Imana nzima, ni data wa twese. Atwigaragaza cyane mu nkingi y'umuriro, la colonne de feu. Cela fut appelé la paternité. Ati ngo data n'uhoraho n'uwiteka data wa twese. Puis c'est même Dieu, iyo Mana imwe s'est manifesté en Jésus-Christ. Itwigaragariza muri Yesu Kristo umusirano rishya. Itwigaragaza muri Yesu Kristo umusirano rishya. Muri Yesaya 9:5 umuhungu yatuvukiye azitugitangaza azitwa data wa twese azitwa Imana ikomeye. Uwo mwana uzavuka azitwa Imana ikomeye. Azitwa Imana ikomeye umwami w'amahoro. Il s'est manifesté en Jésus-Christ. Isano rishya Imana iza mu mubiri special udasanzwe wa Yesu yaremye. Yesu ntabwo ari intanga ya Mariya, ni Imana. Yaravuze gusa Imana, uwo mubiri wa Yesu ujya muri Mariya. Atageze n'igihe cyo gusama. Umwana uzabivuga neza cyane. Atageze n'igihe cyo gusama. Abavuga rero ngo nyine abajambo no kubasengera ku Mana. No kubasengera ku Mana. Bakabyandika hejuru ngo twanditse biriya ngo nyine abajambo no kubasengera ku Mana. Jambo ntanyina agira. N'umuremyi wa byose. Haleluya. Ntanyina agira. Namwitorero nahe hose Yesu yigisha bakazamura nyina akabacubya, bakazamura nyina akabacubya, bakazamura nyina akabacubya igihe cyose. Abacubye igihe cyose. Nyina yakiri umwuka wera n'abandi ku munsi wa Pentecote. Yesu yarasubiye mu ijuru. Bitwisoma muri ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 14. Ariko reka nsome muri Luka 11. Mufate Luka 11 igice cya 27 tuhashakisha twumve. Acubya uwo mwuka. Luka 11 igice cya 27. Twumve neza. Mushiki wacu umugore umwe washanutse washimisha Yesu. Arashyanuka washimisha Yesu. Mwumve ukuntu Yesu yamucubije. No mwuka. Ari mwavuze atuze gushyanuka. Luka igice cya 11 umurongo 27. Akivuga ibyo umugore wari muri iryo teraniro ashyira hejuru aramubwira ati hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonkeje. Reka amagambo meza. Hahirwa inda yakubyaye n'amabere yakonkeje. Mwumve igisubizo cya Yesu. Mwumve igisubizo cya Yesu.
nawe aramusubiza ati ahubwo hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera. Hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera. Haleluya. Ni ahantu henshi bafite yamfashaga inyigisho yanjye igice cya 11 kwerekana umwanya wa Mariya mushiki wacu dukunda. Umwanya wa Mariya mushiki wacu dukunda ko tumusubiza umwanya we. Tumusubiza umwanya we. Yabonye umwuka wera hamwe n'abandi nyuma y'imyaka 33 n'igice. Yesu aragiye mu ijuru. Haleluya. Data rero ninde? Yankingiye umuriro. Isezerano rya kera, data wa twese, isanzure, abantu, inyamaswa, ibiki. Muge ikizerano rishya aza mu mubiri wa Yesu Kristo. Haleluya. Abatijwe avuye mu mazi, Yohana abona umwuka uba mu ijuru usa n'inuma umuzamo. Haleluya. Père, Fils et Saint-Esprit. Kuva ku munsi wa Pentecote none muri gahunda y'Imana itwigaragariza umwuka wari muri Yesu Kristo uje mu itorero. Mwana tabarinda itorero ninde? Ni twese ahangaha? Oya. Itorero ni buri muntu ukwe. Uyu mwene data ni itorero. Uriya mwene data ni itorero. Uriya mwene data. Buri muntu ni itorero. Iyo duhuriye hamwe rero tuba tugize itorero rya twese, ariko ari umubiri umwe wa Kristo, umugeni umwe n'abafite umwuka wera. Haleluya. Iki gihe cyacu kuva ku munsi wa Pentecote niyo mpamvu tuvuga tuti umugide wacu ni umwuka wera, umuyobozi wacu ni umwuka wera, umuhoza wacu ni umwuka wera, ikimenyetso cyo kujya mu ijuru ni umwuka wera. Haleluya. Turi mu gihe icy'umwuka wera ubu dutegura igihe Yesu Kristo azaza noneho afite umubiri ubwiza avuye ku ya ntebe y'imbabazi. Igihe uwanyuma mu banyamahanga azakirira mbese umwuka wera. Kristo akaba kuri iyo ntebe akaza akadusanganira akatuzamura twambika amakamba duhembe twakora umunsi mukuru w'imyaka 3 n'igice. Akaza akatwambika imibiri imeze nk'umubiri we. Ibyo bintu bitatu: data, umwana, umwuka wera. Tuvuga kwizera turira ngo mwandike ibingibi nta mwanya wo kubisoma. Abaheburayo igice cya 11, Abaheburayo igice cya 11 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 39, igice kirekire. Abaheburayo 11 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 39. Ndagira ngo tuzahasome tubwire rwose umukoro. Avuga ati kwizera icyo ari cyo, ibyitegererezo by'abizera nyakuri. Abaheburayo 11 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 39. N'ahantu hari cyane bavuga intwari zo kwizera. Kwizera no kumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya na gato ko bitazaba, kandi nibyo biduhamiriza ibyo tutareba kwa ari by'ukuri, ibyo amaso atareba, amatwi atumva, utakoraho, ariko bayiko ari ukuri. Urugero nabaha ntizamurwa iyo umuhanuzi abivuze agashimangira ibyo tusoma mu ngumu, agatanga n'ingero z'abantu bazamuwe, akavuga ati bati ibintu sinzi niba bizaba. Umutezera ntahagarika nari gahunda y'Imana. Ntahagarika gahunda y'Imana. Imana irakomeza
na gahunda ye. Aha ngaha rero ndagira ngo tuhasome, tugire umukoro, twumve izo ntwari ba Aburahamu, ba Sara, ba Nowa, ba Enoki, ngo bagize kwizera ko hejuru. Imana itangaho rwose urugero rwiza, ba Isaka, ba Yosefu, ba Mose n'abandi bandi. Mu Baroma igice cya 10 nta mwanya, mwakwandika Baroma igice cya 10 umurongo wa 13, wa 14, wa 17. Kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Ku munsi wa Pentekote, urumva igihe intumwa babaye icyiciro cya mbere cyabatijwe n'Umwami Yesu Kristo, abatishwe Umwuka Wera, nta mazi baciyemo. Bene data n'abashiki bacu 120 nta mazi baciyemo, batirishijwe Umwuka Wera. Umwuka Wera wabaha imbaraga nyinshi no kumva neza ijambo ry'Imana no kurisobanukirwa, umva ko nta Mana eshatu, wiko ari Imana gusa imwe. Haleluya. Basohoka bikaraga bafite imbaraga nyinshi cyane, abashungerezi baraza. Abantu baravuga ati kandi abantu basize. Petero mutangira kuvuga ati ntabwo twasize, ni saa 3 za mu gitondo. Arigisha batega amatwi. Muve ikintu cya mbere ngo wizere, kuko tubisoma mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 13, wa 14 na 17. Jamani kiyo mirongo. Abaroma igice cya 10 umurongo wa 13, wa 14, wa 17. Ukwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Umuhanuzi wacu ati kumva ijambo ry'Imana igihe cyawe. Kwizera kuzanwa no kumva. Ku munsi wa Pentekote ryatsinda rya kabiri 3,000. Uwo munsi bakoze akazi gakomeye kubatiza mu mazi menshi 3,000. Baraje barumva, batega amatwi, barumva, baranyurwa. Habamo umwe ushize amanga mu byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 37, agace ka nyuma. Bati bagabo bene data, tugire dute? Murumvise? Tugire dute? Nugo Petero yamushubije byakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 38, yavuze ati tugire dute? Ati mwizeye noneho. Ariko intambwe ya mbere ni ukumva, ya kabiri ukizera, ya gatatu ukihana wowe n'Imana yawe. Kwihana ni kuguti ubuzima nabayemo bwose mbuvuyemo burundu. Mana mbabarira ibyaha byanjye, mbabarira Mana, mbabarira. Nafashe icyemezo cyo kugusanga burundu, tuzasubira inyuma na gato. Tumbabarire Mana, mbabarira. Iyo ntambwe ukihana. Petero nuko arabasaba ati mwihane, umuntu wese abatizwe mu izina rya Yesu Kristo. Nabatizwa mu izina rya Data wa twese, Umwana, Umwuka Wera. Yesu Kristo, amazina ye yose umuntu ashyize hamwe ni Umwami Yesu Kristo. Umwami ni Data, Yesu ni Umwana, Kristo Umwuka Wera. Umwami Yesu Kristo. Birakomeza rero ibintu twara tuvuga. Haleluya. Kwizera n'urufunguzo, ni fondation. Abicangaha abantu bakareba nazira nkingi, bakareba inkingi n'izindi bakareba ngaho inyuma, ati nizo bateretse batya. Ego icyabwira ibintu umuntu atareba aha ngaha, bifashe mbese Yesu n'umuyaga wazi tute bitareba, birangiye gifite ikintu kivuye kageze kure cyane, kuzimu cyasima n'ibyuma bikomeye cyane. Ibyuma bikamuri nkingi bakabizirikamwo, bakarundamo sima n'amabuye, barundamo. Ni nkingi ntoya ziri mu ngumu hagati n'ahandi hose nuko. Iyo ni fondation. Kwizera niyo fondation. Ni umusingi mu Kinyarwanda cyiza, umusingi.
chat bayigumisheho. Iyi fondasiyo y'intambwe ya mbere rero ukwizera. Kwizera niyo ntambwe ya mbere. Kwizera ijambo igihe cyacu, ijambo umwuka wera yatuzaniye agatoranya mwene data William Mario Branham nk'umuhanuzi akarimuha. Iyi niyo fondasiyo. Iyo ufite tuzana ni fondasiyo rero ariko kuva ngaha uko twasomye mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 5 ngo mugire umwete wose kwizera mukongereho imbaraga n'ingeso nziza. Ubu kwizera ngo tukongereho imbaraga n'ingeso nziza. Hano intambwe ya kabiri, intambwe ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ya gatandatu, ya karindwi, ngo dutere izi ntambwe zose uko ari 7 imbaraga n'ingeso nziza birajyana. Imbaraga zivuye mu kwizera Imana nzima, imbaraga zivuye mu ijambo ry'ukuri ry'Imana. Izo mbaraga rero zigatuma tugira ingeso nziza. Haleluya. Muri Yakobo igice cya kabiri umurongo wa 26 ngo ukwizera kutagira imirimo ni nk'umubiri udafite umwuka, aba ari impfabusa. Abantu bagenda bavuga ngo message ubutumwa banywa inzoga, abasinzi, babeshye, banegurana, bagira bate. Mu Gifaransa bavuga ati honte à vous. Isoni ni zawe. Ntabwo reso babwiriza ubutumwa cyangwa n'abandi bakoresha ingano zabo. Bigasomye uwo murongo Yakobo igice cya kabiri kuva ku murongo wa 14 kugera ku murongo wa 26. Anga baravuga ubyo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye, imirimo myiza. Umurongo wa 20 wa muntu utagira umumaro we. Ntuzi ko kwizera kutagira imirimo ari impfabusa. Umurongo wa 24 mubonye yuko umuntu atsindirishirizwa n'imirimo adacindirishirizwa no kwizera gusa. 26 nuko rero nkuko umubiri udafite umwuka uba upfuye, niko no kwizera kudafite imirimo kumeze kuba gupfuye. Kwizera kugira imirimo, kwizera kugira imbaraga. Abantu babibone imbaraga, abantu babibone. Haleluya. Kwizera rero ni ngombwa cyane, ariko kwizera kugomba kugira imirimo. Umuhanuzi aravuga ahangaha nagasimbutse kwizera quel est le fondement du christianisme. Ni ikibazo baza ati umusingi, fondation y'ubukristo ni yihe? La foi dans la parole de Dieu, voilà votre fondement. Ati ni ukwizera ijambo ry'Imana, fondation yawe niyo ngiyo. Alors vous commencez à croître. Cyo gihe watangira mbese ugakura. Vous mettez en route, ugatangira mbese safari ukayitangira neza, n'urugendo rwawe ukarutangira neza, ugatangira gukura. Vous commencez à ajouter à ce fondement, ugashyiraho ibindi. Ariko fondation ni ukwizera. Angaha icyavuga ingingo ya kabiri aravuga premièrement vous avez la foi. Icyambere ufite kwizera. Puis vous joignez la vertu à votre foi.
ugashyiraho imbaraga ku kwizera kwawe. C'est la colonne qui suit. Ati mbese niyo nkingi yindi cyangwa se intambwe yindi. Joignez la vertu, ushyireho izo mbaraga. La vertu doit être à nous. Ati izo mbaraga zibe muri twebwe. Quand nous obtenons cette véritable vertu, nous pouvons la joindre à notre foi. Iyo dufite izo mbaraga twagira n'izo ngeso nziza, reka tubihuze no kwizera kwacu. Reka tubihuze. Alors, joignez la vertu à votre foi. Vous devez avoir la vertu afin de l'ajouter à votre foi. Ngomba ko tugire izo mbaraga n'ingeso nziza ngo tuzihuze no kwizera. Si la vertu est sortie de lui pour guérir la femme qui était malade, il s'attend à avoir la même vertu dans son église. Alléluia. Umudamu wari urwaye igihe kirekire aravuga ati yesu afite kwizera. Igihe amukozeho Yesu yumva imbaraga zimuvuyemo. Natwe rero hano kwavuga reka iyo abantu badukozeho, iyo ufite umuntu akagutelefona ati sengera, banza ufata umwanya ujya mu kirere cyiza cy'Imana umusengere, ubuti izo mbaraga ziri muri nge, uri muri nge aruta uyu mudayimoni uteye mushiki wanjye, uteye mwene data. Izo mbaraga zikuvemo nawe zitsinde umwana Satani. Il s'attend à avoir la même vertu dans son église. Son église ni wowe nanjye. Itorero ntabwo ari izi nkingi, ntabwo ari ibatima, n'urusengero runguru. Itorero iryo jambo rivuze abantu basohotse. Église sortie de, abantu barasohotse. Umuntu asohotse ku giti cye, nta yindi nyungu yindi ashaka inyungu yo kuba umwana w'Imana. Izo mbaraga natwe reka zibe rwose muri twebwe, tuzikoreshe. Parce qu'il était notre exemple. Yuko Yesu Kristo yari mbese urugero rwacu. S'il avait de la vertu à donner aux gens, Yesu Kristo nari afite imbaraga zo gutanga, il s'attend à ce que nous ayons de la vertu à donner aux gens aussi. Alléluia. Adutegereje natwe dutanga izo mbaraga. Umuntu agukoraho akire, umusengera akire. Bereko umusengera gira kwizera gutunganye, nanjye mfite kwizera gutunganye. C'est de la force intérieure, de la puissance n'imbaraga. Alléluia. Akantu rero nakingenzi cyane ku bantu bafite ukwizera gutunganye, reka tugire ingeso nziza n'izo mbaraga zishingiye ku kwizera gutunganye, tuzikoreshe natwe tuzikoreshe. Tugeze ku ntambwe ya gatatu. Premièrement, c'est la foi. Ati ikintu cya mbere ni ukwizera. Puis la vertu, ugashyiraho izo mbaraga, izo ngeso nziza. Troisièmement, vous joignez la science ou la connaissance. Ugashyiraho kumenya. Eh bien, il ne s'agit pas d'une connaissance mondaine. Ntabwo ari kumenya mbese ibintu iby'imibare, iby'ikirere n'ibindi. C'est la connaissance chrétienne, n'ubumenyi bw'ijambo ry'Imana. Avec votre vertu et votre foi, igihe ufite izo mbaraga no kwizera, vous jugez si la parole est juste ou fausse. Umuntu yaza akakubwira ibintu ukavuga ibingiye ntabwo mbyemera, witonze. Ariko abakristo ntabwo bakururana, ntibajya impaka ngo bakururane. Oya.
Si vous pouvez mettre de côté tous vos credos et toute votre incrédulité, imyizerere yacu ya mbere no kutizera tubishyira uruhande. C'est la connaissance suprême. Alléluia. Ni ubumenyi bwo hejuru bwo kumenya ijambo ry'Imana. Noneho byagira ku mugeni wa nyuma, niyo munsi tubona akanya ndaza kubivugaho. Ukamenya gahunda yose y'Imana n'ubwire bwose bw'Imana. Ikintu umuntu atazi, Matayo 24:42 Yesu avuga ati ariko mube maso nta muntu uzamenya igihe umwami azagarukira. Icyo cyonyine. La connaissance suprême, ubumenyi bwo hejuru bw'ijambo ry'Imana. Il faut placer le fondement de votre foi avant que vous puissiez atteindre la pleine stature d'un véritable homme de Dieu vivant. Atonze iyo fondation ikomere cyane mbere kugira ngo utere intambwe ugere ku gihagararo gishimishije Imana. Igihagararo gishimishije Imana. La connaissance pour savoir ce que Dieu dit. Ngo tugire mbese mu bumenyi ngo dushaka kumenya icyo Imana mbese ivuze mu ijambo ryayo. C'est que Dieu veut aussi accomplir la gahunda y'Imana. Tubimenye. Atanga urugero rwa Abrahamu. Ati voici un homme de 100 ans avec une femme de 90 ans qui attend un bébé. Sara afite imyaka 90. Abrahamu afite imyaka 100. Bagura amakushi bitegura umwana. Barashaje umuntu w'imyaka 100. Undi 90 yaracuze kera. Yaracuze kera. Bakagira kwizera. De kubisoma hangaha. Voici un homme de 100 ans qui s'attend à ce qu'un bébé naisse dans son foyer. D'une femme de 90 ans. Voyez-vous? Nous ne construisons pas une organisation. Je ne suis pas ici ce matin pour construire une organisation. Ntabwo najaga mu gitondo cy'umunsi ngo nubake mbese idini imitunganyirize y'abandi bishyira hamwe. Christ ne m'a jamais envoyé pour construire une telle chose. Ati Christ ntabwo yanyohereje gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Christ m'a envoyé pour construire des individus. Hallelujah. Kristo yanyohereje ngo nubake abantu. Nubake abantu. Umuntu ku giti cye. Christ m'a envoyé pour construire des individus et les amener à la stature de Jésus-Christ. Ngo mbazamure ku gihagararo cya Yesu Kristo. Bazamure ku gihagararo cya Yesu Kristo. Afin qu'il soit le lieu d'habitation de son esprit et la distribution de sa puissance par sa parole. Ubabembese ubuturo ubumuka wa Kristo ndetse batangiye n'imbaraga zivuye mu ijambo rye. Les distributeurs de sa puissance abatanga imbaraga za Kristo par sa parole binyure mu ijambo rye. Voyez-vous, édifier l'individu. Ngo twubaka umuntu. Édifier n'inzu. Édifier l'individu. Ngo twubaka umuntu et l'amener à cette position. Ngo tumuhe igihagararo nk'icyo ngicyo. Construire des individus pour en faire des fils et des filles de Dieu. Ngo twubaka abantu ngo tubagire abahungu n'abakobwa b'Imana. Haleluya. Tubagire abakobwa n'abahungu b'Imana. Ahangaha rero nta mwanya ariko kwandika Efeso igice cya 4. Efeso igice cya 4 kuva ku murongo wa 11 ukora ku murongo wa 14.
ibintu nka bibiri bikomeye. Ikintu cya mbere bavuga abakozi b'Imana bahamagawe n'Imana, Imana ikabasiga umwuka wera, ikabasiga umwuka wera batisize amavuta bo bonyine. Abahanuzi, intumwa, abigisha, ababwiriza butumwa n'abapasitori. Umve inshingano yabo ni ukwigisha neza ijambo ry'Imana, ngo bazamure abakristo, bazamure mbese abizera babageze ku rwego rwa Kristo, à la stature de Christ, ku rwego rwa Kristo. Inshingano yindi ya kabiri, abo bakristo bumve amahame y'ijambo ry'Imana, be kunyeganyezwa n'imiyaga ituruka hariho hose y'umwanzi Satani, y'amadini n'ibindi bindi. Bazavuga bati bati mwebwe hariya, bati bikabyo byanyu n'ibindi. Mfite imyizerere yanjye, ntawe ushaka kumva ibyo bintu, ntawe ushaka kumva ibyo bintu. Be kunyeganyezwa. Musoma aho hantu ariko Efeso igice cya 4 kuva ku murongo wa 11 ukagera ku murongo wa 14, mujya mwandikira mirongo pardon. Be kunyeganyezwa n'imiyaga iyo ari yo yose, bagira igihagararo gikomeye, bashikame. Izo inshingano zacu. Nta hantu wabona ngo inshingano zacu mwene data rwose wahanyereka ngo kuzana n'abakristo kuri wowe, kuzana abakristo kuri wowe, kuri pastor, ku bakristo bavugana na pastor bakurota baruta pastor kwa jina la Yesu. Inshingano yacu no kwicisha bugufi cyane, umwuka wera akora akazi ke, azana mbese abantu kuri Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba, akaba afite iyo gahunda yo kuducungura. Haleluya. Et la seule façon vous permettant de les avoir, c'est d'avoir la connaissance d'origine céleste. Tugire ubumenyi buturutse mu ijuru, ni ugusoma za brochire ngizi utongeyeho, udakuyeho, utagabanyije, ukazisoma witonze. La connaissance céleste, ubumenyi buturutse mu ijuru, umwuka wera atuzanira mbese ubumenyi. La connaissance d'origine céleste confirmera la parole. Iki kintu gishimangira ijambo, Haleluya. Ubwo bumenyi rero, ubwo bumenyi niyo ntambwe ya gatatu. Tweze ku ntambwe ya 4 ngo abantu bayite ngo tubone umwuka wera, ngo tugere ku gihagararo gitunganiye Imana, kwirinda, kwifata n'ibindi bimeze bityo. Nibyo biranga umwana w'Imana, kwirinda, kwifata. Quatrièmement, ndi gusoma mwazavuga premièrement, deuxièmement, troisièmement, quatrièmement, intambwe ya 4. Quatrièmement, ajouter la tempérance. Nous arrivons à la tempérance. Bon muhanuzi, twongereho kwihangana, kwifata. Muri Bibiliya bavuga kwirinda no kwifata, ibyo bintu bisa nkaho ari kimwe. Umuhanuzi aravuga hati, mais nous sommes en train de parler de la tempérance, du Saint-Esprit. Ngo turi kuvuga kwifata, kwirinda k'umwuka wera. Cela signifie comment contrôler votre langue, ne pas être une commère. Comment contrôler votre tempérament et ne pas vous emporter chaque fois que quelqu'un vous parle avec colère. Angaho manzura bati
umuntu akagira ukuntu yakwihangana kandi agifata no ku rurimi rwe. Umuntu akuvugishije mbese arakaye, abantu bakirinda ibintu byo kuvugaguzwa by'amanjwe, kandi abantu bakirinda ibintu byo kurakara. ari kuva ku byerekeye ururimi. Reka turebe twandike kuna ahantu heza kandi hari cyane muri Yakobo igice cya 3. Yakobo igice cya 3, ukuntu abantu bacumuzwa n'ururimi, ukuntu umwana Satani akoresha cyane ururimi rwacu, cyane cyane bashiki bacu. Mwumve umuyoboro wa Satani. Nabene data nabo nuko cyane cyane bashiki bacu, umuyoboro wa Satani. Yakobo igice cya 3, uburyo ururimi rutagengwa rwuzuye mbese ubusabwe bwica, umurongo wa 2 Yakobo igice cya 3, kuko twese ducumura muri byinshi. Umuntu wese udacumura mu byo avuga aba ari umuntu utunganye rwose, yabasha no gutegeka mbese umubiri we wose. Umurongo wa 6, kandi koko ururimi ni umuriro, yemwe ni ububi bungana n'isi. Ni ububi bungana n'isi ururimi. Uyu ni umurongo wa 6. Urakomeza. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu, rwonona umubiri wose, rukongeza kamere yacu yose, narwo rugakongezwa na gehinomu. Urabyumva neza? Umurongo wa 8, ariko ururimi rwo nta muntu abasha kurumenyereza rwose. Ni ububi budatuza, rwuzuye ubusabwe bwica. Urwo ni rwo dushimisha umwami data wa twese, kandi nirwo tuvumisha abantu baremwe mu ishusho y'Imana. Mu kanwa kamwe habamo gushima no kuvuma. Amahitamo na ya buri muntu wese. Icyo dusabwa hanganira mu ururimi rwacu, turukoresha mu gushimisha Imana, turukoresha mu kuvuga ibintu byiza, turukoresha mu gusenga. Haleluya. Turukoreshe mu guhugurana neza, wasengeye umuntu. Haleluya. Ntirukoreshwe na Satani, Abantu bagira intege nkeya, ku muntu atangira avuze ibigambo ari kunegurana, utakagira inkuru, ugatega amatwi, utakagira inkuru. Kwa jina la Yesu, complice ikiso cya Satani. Ariko avuze uti mwene data, uti niki, utereka dusenge. Iyo daimoni itsindwe mu izina rya Yesu Kristo. Utereka dusenge. Haleluya. Uti daimoni itsindwe. Ati nawe have utoya. Utereka dusenge. Uti niba bonze genda giye, gatera intambwe ukagenda koko. Gatera intambwe ukamureka aho ngaho. Gatera intambwe ukagenda. Ngiki gihagararo ryo position. Twihute, hari ibintu byinshi ngiranduza kuvuga. Ibyo bintu by'amagambo y'amanjwe byo kuvuga guzwa byiki. Niba nugiye kuvuga vuga ibintu by'ukuri. La tempérance. Comment répondre gentiment lorsque vous parlez avec colère? Iyo umuntu akubwira arakaye cyane, wamusubiza ute ucishije make? Comment répondre gentiment lorsque vous parlez avec colère? Munakubwira arakaye, wamusubiza ute neza? Vous espèce d'exalté, mwiko abantu musima kuri kamugira ngo uti mu by'Imana. Ne bondissez pas à retrousser vos manches. Fatisha tukayidofya. Uturambona kandi icyo ushaka rwose urakibona. Nta mwana w'Imana ukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Yicisha bugufi.
nubwo bari umusore nka bariya bafite imbaraga nyinshi, yicisha bugufi, yicisha bugufi, yicisha bugufi. Mais vous parlez avec amour, l'amour divin, la tempérance, c'est la gentillesse. Ubwo kwifata n'ubugwaneza n'imyifatire myiza no gucisha make. Quand on vous injure, abapagani bagutuka, n'injuriez pas à votre tour. Uwe kubatuka basengere ku Mana. Vous trouvez mbese urugero rwa Yesu Kristo, il avait la tempérance. Quand on l'a appelé Beelzeboul, il a dit je vous pardonne pour cela. Ati ndababariye. Bamusike daimoni Yesu arababarira. Il lui a chalé la barbe et il lui a craché nos visages et lui dire descends de la croix. Il a dit Père, pardonne-leur, ils ne savent même pas ce qu'ils font. Bari kumucira mu maso bakamushukuza ubwanwa bagira bate nabwate data wa mwuka baga murimo atanga imbabazi ngo nibazi icyo bakora, nibazi icyo bakora. Natwe rero urugero rwacu Yesu Kristo tumukurikize. Avoir la douceur dans votre cœur. Kwicisha bugufi. Wa Filipo gice cya 2 murongo wa 5. Utugire wa mutima wa Kristo. Tugire wa mutima wa Kristo wo kwicisha bugufi, wo koroha. Avoir la douceur de votre cœur. Pardonnez à chacun et restez tranquille. Babarire. Ubusajya imbabazi, babarire imbabazi. Utakasima imbabazi, babarire. Ubyikuremo, utabyikuyemo umutima nta kuntu waguha amahoro. Kandi ukeneye amahoro yawe, ukeneye amahoro ay'umutima. Utakasima imbabazi, umubabarire. Igihe azaza utigera ko bariye kuva kera, utera ko bariye kuva kera. Haleluya. Utera ko bariye kuva kera. Icya gatanu, cinquièmement. Alors, c'est la patience. Donc, kwihangana. De la patience avec quoi? Quelle sorte de patience? Il faut avoir la patience avec Dieu, avoir la patience en tout. Avoir la patience. Abraham a attendu 25 ans avant d'avoir un fils. La patience, Noah, et il a prêché pendant plusieurs années qu'il allait prévoir. Il a prêché pendant 120 ans, Noah. Kwihangana. Kwihangana rero ukuntu twabivuze mbere mu Baroma, Abaroma aravuga ati kwihangana gutera kunesha bigatera n'ibyiringiro. Umwana w'Imana ikimuranga ni ukwihangana. Abaroma 5 murongo wa 3 hari ikibwiriza twabwirije ahangaha gifite ibice 5 kugirwa umwana. Igice cya 3 ku rupapuro 86 bavuga ko n'abantu bafite umwuka wera irakoreka Imana, irakoreka. Ugahura n'ibibazo wo irebe iki? La maturité, ubukure bwawe mu ijambo ry'Imana, ubukure bwawe mu gihagararo cyawe. Haleluya. Umuhanuzi wacu mu gihe gito, Isarapfa na murumuna we n'umugore we n'umwana we basigarana akana gato biri, kandi afite n'inshingano, kandi adakize ariko arihangana akomeza imirimo ye yose.
kwihangana ingingo ya gatandatu kubaha imana gusa n'imana kubaha imana cyo gice cya gatandatu ntambwe ya gatandatu abantu batera bazamuka hejuru la piété doit aussi être donc ajoutée. La piété signifie être comme Dieu. Être comme Dieu. Gusa n'Imana. Tube amashusho ya Kristo. Amashusho ya Kristo. Cyakibwiriza. Tuse n'Imana koko. Alléluia. Soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Soyez parfaits comme votre Père céleste est parfait. Anga tubisoma muri Matayo 5 umurongo wa 48. Gusa n'Imana kubaha Imana mu ijambo ryayo ryose ubuzima bwawe bwose kubaha Imana. Vous êtes arrivés la piété des fils et des filles de Dieu. Gusa n'Imana kw'abahungu n'abakobwa b'Imana. Anga twavuze dusoma muri 45 ibyo tumaze gusoma. Ya karindwi l'amour fraternel. L'amour fraternel, urukundo rwa kivandimwe. Joindre l'affection fraternelle, très bien, ni byiza. Vous voyez cette chose ibintu birindwi, l'amour entre les frères et les sœurs, abantu bakundane tubemese umwe tube koko umugeni wa Kristo umwe. Haleluya. Iyo rero intambwe ya karindwi. Yesu akiranga kuri isi abafarisayo bamubajije ikibazo bati mu mategeko yose itegeko risumba andi mategeko nirihe. Tubisoma muri Matayo igice cya 22 kuva ku murongo wa 36 ukagera ku murongo wa 40. Bisubiremo Matayo 22 kuva ku murongo wa 35 tuza ku murongo wa 40. Yesu akora ati ukundisha Imana umutima wawe wose. Ukundisha Imana umutima wawe wose. Nyambere abari Imana abari mu Yesu Kristo. Ibyo ukora byari byose meza gahunda zarizo zose. Itegeko rindi rya kabiri ukunda mugenzi wawe nkuko uwikunda. Ani mategeko yandi yose ashamikiye nikora amategeko yombi bisafatanye. Mu Migani igice cya 8 umurongo wa 17. Nkunda bankunda kandi abashaka n'umwete bazambona. Nkunda bankunda kandi abashaka n'umwete bazambona. Imigani igice cya 8 umurongo wa 17. Yesu naravuga ati ukundisha Imana umutima wawe wose. Ukunda mugenzi wawe nkuko wikunda. Ani mategeko yandi yose ashamikiye aho ngaho. Intumwa n'umuhanuzi Paulo mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 13 igice cyose avuga gusa ku kintu kimwe. Umutwe akiravuga ati urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 13 icyo gice cyose urukundo ni iki? Dore nko turi muri ikirere ikizamurwa no gusengera abantu barahangaha batari bake basubiye inyuma ni coronavirus. Coronavirus nakayunguruzo bishushanya ngo bagaragare. Akayunguruzo. Haleluya. Inshingano zacu rero no kureba abo twa telefona ubaza uti mushiki wanjye se bite ati nararwaye utese ngumbe zute utari ku ngubu utubiri
cyumweru tukaba ku itariki 28 z'ukwezi kwa kabiri abantu baraza bagaterana twakwihangana ukazugaterana tukabona imbaraga zivuye ku mwami Yesu Kristo ukoze ikintu cy'urukundo icy'urukundo haleluya ikintu cy'ingenzi cy'urukundo hanyuma rero niho urwo rukundo iyo abantu bafite urukundo chat iyo abantu bafite urwo rukundo ahangaha kwa bene data ku gihagararo gitunganiye umwami wacu Yesu Kristo niwe rukundo nyakuri icyo gihe agusukaho umwuka wera akakuzuza agapfundikira umutemeri ukaza akamakita la pierre fêtière iribuye y'agasongero rikaza na pyramide ahangaha bikuzura neza bigafatana vous êtes scellés ugashyiraho mbese ikimenyetso ko bifatanye umutemeri iki ni ikibo umwuka wera araza akakuzamwo wawatize intambwe zose ukagera hano hejuru haleluya utishushanya icyo gihe rero umwami Yesu Kristo niwe ubatisha umwuka wera araza agashyiraho uyu mutemeri umwuka wera akaza ngo mbese gutegure igihe azazira tukumva ijwi ry'impanda ukazamurwa akabesera agasongero nizo nshingano rero wazamura nizo nshingano kuva kuri Paulo igisekuru cya mbere nk'iki nari Efeso ngize inshingano ze ni ukuzamura abizera b'igihe cya Paulo ngo bageze kuri uru rwego Irene wazamure abizera ba Simuruna abageze kuri uru rwego Kolomba azamure abizera ba Perugamo abageze kuri uru rwego Luteri azamure abizera Martin there's something missing Martin azamure abizera ba Pergamo abageze kuri uru rwego Kolomba azamure abizera ba Tuatira abageze kuri uru rwego Luteri azamure abizera ba Sarudi abageze kuri uru rwego Wesley azamure abizera ba Philadelphia abageze kuri uru rwego Eliya bwanyuma Branham atuzamure natwe atugeze kuri uru rwego Laodikia ahangaha rero ni ibihe 7 by'itorero rimwe rya Yesu Kristo itorero rimwe itorero rya Efeso rya Simuruna bikaza makagera ahangaha ngaba rero intumwa indwi hari Paulo yari intumwa aba na profete niki n'umuhanuzi na Branham profete abandi ni intumwa yi misiyo yabo inshingano zabo Yesu Kristo abatirishe buri muntu n'umwuka wera tube koko ingando y'Imana bashyireho idolari mu isi hose hari ifaranga rimwe ry'abantu bagendana abajya mu Bushinwa ntabwo bakoresha amafaranga yaho bakoresha amadolari bakoresha iki amadolari ujya ahantu hariho hose muri Singapore njye nagiyeyo amafaranga yandi bakoresha amadolari iyo ufite amadolari ujya hose ku isi ibihugu byose birayakira ndetse ibindi bihugu bindi niryo faranga bakoresha cyane ugiye nka Bukavu ugiye nka Goma n'amadolari bakoresha abantu bagura ibintu mu madolari ibishyimbo bigura mu madolari ibishyimbo cyangwa se ibijumba amadolari niryo faranga ryonyine ujyana ahantu hose ushaka ku isi iryo faranga rero murebe izi ntambwe uko arindwa ahangaha hano nuko bitagaragara hariho ijisho la pierre fêtière reka nsome ibyo umwana uzavuga ahangaha ndetse ibimenyetso bikomeye cyane bigira binini mwumva ahangaha si vous avez un billet d'$1 dans votre poche
regardez ce billet ubona ufite inoti ngo y'idolari imwe ngo uyirebe. Vous verrez du côté droit il y a un aigle. Un aigle côté droit dore ngiyi aigle du côté droit ikizu urabona mbese ikizu. Regardez ce billet, il y a un aigle avec le drapeau américain et il est dit le sceau des États-Unis. Le sceau des États-Unis ikimenyetso cya Amerika. Et de l'autre côté uruhande rundi nguru bigumisha hamwe uruhande rundi nguru. De l'autre côté uruhande rundi il y a la pyramide. Pyramide dore ngiyi ivuye ahangaha ikagera ahangaha. Ahangaha baryabuye risoza. De l'autre côté il y a la pyramide avec une grosse pierre de fête et l'œil d'un homme. Ahangaha hari ijisho ry'umuntu ngiri iri jisho une grosse pierre ngiri yo gupfundikira. Et il est dit le grand sceau. Ubiranisa ahangaha ngibi the great seal, the great seal. Ikimenyetso gikomeye. Ikimenyetso ni faranga rikoreshwa hose ku isi. The great seal. Ikimenyetso gikomeye hose ku isi. Ikimenyetso gikomeye, the great seal. Mwumve neza. Dieu les fait rendre témoignage. Peu importe ils vont. Ati ngumbo mbese ubuhamya bw'Imana iri faranga ku isi hose bakoresha. Urumva ni faranga rifite agaciro cyane. Ni faranga rifite agaciro cyane. Iyo ufite inoti y'ijana niyo noti ikomeye cyane nk'ingi inoti y'ijana n'amafaranga ibihumbi ijana. Hafi amafaranga ibihumbi bingahe? Ijana. Ngo ni 995 hafi ijana. Ujya hariho hose ku isi amafaranga utwara nangahe amadolari. Ntuyakunja kandi birushya birabujijwe. Hari akamashini bacisha mu wa yera amafaranga ay'abantu mbese nandi bahimbye bigafatwa. Iyo yacisha muri gatambuka bati okay. Umuhanzi arashaka kuvuga ati iki arashaka kuvuga ati nyaboneka turebe ibimenyetso by'igihe cy'imperuka. Hari bindi ntari nigisha ega masomere urupapuro rwa 44 ariko ibyo dolari murumva hano mu the great seal ikimenyetso gikomeye ngiyi pyramide. Iyo pyramide rero hano hari ijisho hejuru ijisho Yesu Kristo. Abantu barabibona ubusobanuro bwabwo ntabwo babuzi tubabyitayeho. Hano hari ikizu hano banditse ngo in God we trust. In God we trust. Ngo mu Mana ngo twizera mu Mana. Twizera mu Mana. In God we trust. Twizera mu Mana. Haleluya. Tukirangaha ubushize nababwiye ibya Kamala Harris mbasomera ahantu hatatu. Nabasomeye mu mwaka 1933 umuhanuzi abona igerekwa yuko umugore agiye kuzamuka muri Amerika kandi ko zategeko. Icyo gihe batari bemererwa no gutora. Babyemerewe ejo bundi mu mwaka 1960. Muri aka gatabo noneho aravuga neza ati mbonye umugore ufite imbaraga ufite uburanga uhagurutse agatorwa akaba vice president cyangwa president. Muri hano noneho avuga n'imyenda yambaye. Bashyiraho nani wa mugore di batari bahari ku cyumweru bashyiraho nani wa mugore. Ati imyenda yambaye ya violet n'ubururu ndetse barimo nani mutuko gatoya
ubururu icyo ni ikimenyetso cya gatandatu gikomeye. icya karindwi cya mbere kizasandara igaturika, umugeni azaba yavuye kuri iyi si. Abivuga ahantu hatatu hatandukanye. Ngiyi imyenda yari yambaye, murebe ukuntu isa. Avuga n'ukuntu isa iyo myenda. Muri nani uwo mugore Kamala Harris, wari umushinjacyaha mukuru ukarishye cyane wa California igihe kirekire. Arabivuga. None iby'idolari rero abantu bafite bajyana ngo in God we trust, ngo mu Mana udufitiye icyizere. The Great Seal, ikimenyetso gikomeye ni piramide. Kuvuga kuri iyo piramide, ahanga ku rupapuro rumwe muvumo hano zo kwanjye kuvuga nani kuri piramide, rupapuro rumwe tuzabyigaho ubwiru bwa piramide. Piramide mbese nikira gishushanyo kimeze gitya, nk'igishushanyo cyita piramide kino uturusa hanga ukamanuka utya ni piramide. Umuhanuzi aravuga kuri iyo piramide, mwumve uko abivugaho. Je vais faire de mon mieux pour vous montrer que ces marches sont dans la pyramide. Ati nzakora mbese ibyanjye byose nabishoboka ngo mbereke yuko izo ngingo indwi, izo ntambwe indwi, ba ingingo intambwe indwi, nko kuzamuka mbese ama escalier, uzamuka ya mbere, ya kabiri, ya gatatu, ya kane, ya gatanu, ya gatandatu, ya karindwi. Que ces marches sont dans la pyramide. Exactement. Atunguku n'ukuri. La seconde Bible que Dieu a écrite. When Biblia ya kabiri Imana yanditse. Enoch est écrite, il est placé dans la pyramide. Enoch wazamuwe mu ijuru wa karindwi uvuye kuri Adamu, kuko mugeni ugihe cya karindwi nawe azazamurwa. Haleluya. Tubisoma muri Yuda umurongo wa 14. Enoch wa karindwi kuva kuri Adamu. Enoch hari ikintu abantu babona mu isi ntamye byari byo. Aya mapiramide ari muri Misiri, Egypt ni Misiri. Aya mapiramide, ntabwo afite aka gasongera akangaka, ntako afite. Ameza atya. Afite rero intambwe indwi. Nta gicucu agira. Abantu bakoze ubushakashatsi baravuga ati wubatse ibintu n'indi n'amabuye bashyira ibibuye binini cyane bagerekeranyije. Umuhanuzi aravuga ati niyo ufashe urwembi nta kuntu waca hagati, babizamura kuko hejuru cyane, ibibuye binini cyane. Ababikoze ni bande? Bakoze ubushakashatsi barabibura, ariko umuhanuzi aravuga ati uwabikoze ni umukozi w'Imana Enoch les a écrites et placées dans la pyramide. Hano hari inyigisho tuzigisha y'ubwiru bwa pyramide. Haruguru buhoro aravuga ati mwisanzure naho. Mwisanzure hari Bibiliya yindi ya mbere y'Imana. Mwisanzure. Iyi Bibiliya dufite ijambo ni ya gatatu, ariko byose birahura. Mwisanzure, universe. Je vais simplement vous montrer avec l'aide de Dieu ce que c'est vraiment, et que la première Bible que Dieu a écrite atereka mbereke Imana ifashije yuko Bibiliya ya mbere yanditswe n'Imana, c'était les zodiaques. Les zodiaques ni iki? Ni ya mibumbe mbese iri hejuru ukuntu igenda, ukuntu yatangiye mbese byose. Les zodiaques dans le ciel mu ijuru. Cela commence avec une vierge, tangira na Wenisuki, et se termine par le lion.
ukuntu mbese nani imizityo itangirana n'isugi igasozwa n'intare. Ukuntu hangana none Yesu Kristo yaje ku sugi Mariya agasoza ari intare, umwami w'abami, intare y'ubwoko bwa Dawidi. Haleluya. Muri Bibiliya nuko yaje avuka. Yesaya 7:14 kuna mbese umwari asama inda. Haleluya. Mariya muri Luka igice cya mbere nuko asama inda y'umwuka wera. Haleluya. Yesu aravuga koko. Yesu rero azagaruka ngana kuri iyi si ari intare, ari umwami w'abami. Nta muntu wamuvuguruza, nta niki intare y'ubwoko bwa Dawidi. Kimwe no mu ijuru zodiac niko mukunda nitangiye. Haleluya. Ibyo ni ibintu tuziga twatangiye kwiga ubwiru ariko ngo turi mu kirere cyo kwitegura ngo tugire igihagararo gitunganiye Imana. Igihe icyo kuzamurwa turi tayari, nta muntu ukizi. Iyi tuzabyiga bya zodiac, bya piramide, nashaze kubivuga. Iyi dolari rero amafaranga asatya akoresha hose ku isi. Wajya mu hoteli, wari itike, wagira hehe na taxi, hose ku isi niryo faranga rya mbere. Hose ku isi, mu Burusiya ujye gatanga yangaye. Ariko amafaranga y'ahandi kayambashinwa nta kuntu abantu bayafata, nta n'ikintu bayakoresha. Barakabwa ati the great seal, ikimenyetso gikomeye, in God we trust. Umana dufitemo rwose nari cyizere. Haleluya. Bigatore ko ndusoza ye gusoza ku papuro 53 yabuye cy'agasongero bagaruka kuri piramide ya burasa gatoya, in God we trust, ko twizeye mu Mana yacu. The great seal, ikimenyetso gikomeye, ngina piramide, ngira ijisho Yesu Kristo. Haleluya. Ikizu ngina ibendera ya Amerika. Ibendera ya Amerika. In God we trust. Wachiraho piramide agasongero Yesu Kristo akangaka. Yes. Mumva ngaha ndashoje. Alors les gens regardent et disent, atabantu barareba bakavuga, voici un homme rempli de vertus, de connaissances, il croit la parole, il a la tempérance, il a la patience, il a la piété, il a l'affection fraternelle, il est rempli de l'amour du Saint-Esprit. Kwa bantu bakakureba bakavuga bati dore umuntu afite gusa na Yesu n'Imana, afite ubumenyi bw'ijambo ry'Imana, yizera ijambo ry'Imana, afite kwifata no kwihangana, ati afite mbese urukundo rwa kivandimwe, yuzuye umwuka wera, qui est en train de se promener. Ati ngo waratambutse, abantu bakavuga bati ngo waratambutse. Afite ibintu byose muri we, abantu abaturanye bawe aho mukorana ku kazi barabimenya, bakabivuga, bagatanga ubuhamya bwawe. Qu'est-ce que c'est? Ati niki? Qu'est-ce que c'est? N'ikibazo. La stature que les incroyants peuvent voir et dire, voilà un chrétien. Uri gihagararo. Abizera, la stature que les incroyants peuvent voir et dire, abatizera bakareba bakavuga ngo dore umukristo, dore umukristo, dore umukristo. Voilà un homme, une femme qui sait de quoi il parle. Dore umugabo cyangwa se umugore uzi icyo avuga, Vous n'avez jamais vu de telle femme. On a mourir wigeze ubona n'abapagani. Vous n'avez jamais vu de telle personne. Umuntu nkuriya
plus aimable, plus douce, plus pieuse, ati umugwaneza, mbese umukundwa ufite imbuto z'umwuka wera zose, ufite imbuto z'umwuka wera. Vous êtes scellés, washyizweho ikimenyetso. Icyo kimenyetso n'umwuka wera. Umutemeri waraje, le travail terminé, akazi kararangiye muri wowe. Igisigaye ni iki? Twumve igisigaye. Akazi kararangiye. Vous êtes scellés. Un sceau apparaît de deux côtés. Alléluia. Icyo kimenyetso ngo kigaragara impande zombi. Alléluia. Kigaragarira imbere n'inyuma. Kigaragarira imbere kigasohoka inyuma. Kikisohora. Kigasohoka inyuma. Un sceau apparaît de deux côtés. Icyo kimenyetso abantu bakibona impande zombi. Ari imbere nk'amagambo uvuga, ari ibikorwa byawe, ari imyifatire yawe, imyitwarire yawe, amagambo yawe, biragaragara. Que vous partiez ou que vous veniez, ugiye cyangwa uje, il voit chaque fois le sceau. Voilà icyo kimenyetso. Icyo kimenyetso ni umwuka wera. Quand un homme, une femme possède ceci, alors la pierre de fête descend. Ngo iyo umugabo cyangwa se umugore afite mese icyo kimenyetso, ryabuye iry'agasongero ngo riramanuka. Et vous scellez dans le royaume de Dieu. Ikagutsinda gikagushyiraho ikimenyetso mu bwami bw'Imana. Ukiri ahangaha kuri iyi si. C'est ce qui est le Saint-Esprit, ng'umwuka wera. Alors, la parole venant d'ici se manifeste à travers chacun de ces êtres. Iryo jambo abantu bumva bari tugaragariramo buri muntu mbese arigaragaza. Et fait de cet être complet, ikagira uwo muntu ngo wuzuye un tabernacle de Dieu vivant, ubuturo bw'Imana nzima. Un vivant exemple ambulant du christianisme, ngo umuntu muzima ngo ugaragaza ngo ubukristo agenda ambulant n'umuntu ugenda, umuntu ugenda n'umuntu ugenda. Uko ugenda abantu bakona mbese ubukristo bwabo, ibyo ukoze byose. Un exemple ambulant, umuntu ugenda. Agaparagrafe kanyuma, n'est-ce pas merveilleux? Ati mbese ibintu byiza. Et alors Dieu, à travers cela, a amené aussi cet âge de l'église. Ati Imana yazanye ibihe birindwi by'itorero pour montrer que cette marche, werekana yuko izo ntambwe indwi qu'il a construite pour amener son individu à son image. Izo ntambwe indwi wazamure umuntu ase nawe nde Imana. Il a construit une église complète à son image. Yubaka itorero ryuzuye risa nawe. À la résurrection, ce corps complet ressuscitera. Wakumuzuko uwo mubiri uzazuka pour vivre avec lui pour toujours. Abangana bapfuye mbere. Imana mbese izasarura mbere igisekuru cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane n'igisekuru cya karindwi abasaruwe. Abasaruwe ariko bafite icyo gihagararo gitunganiye Imana. Pour vivre avec lui pour toujours, parce que c'est une épouse. Cela intervient donc dans chaque âge. Et chaque âge qui donc arrive prépare l'épouse. Buri gisekuru cyose inshingano yacyo ni ugutegura mbese umugeni wa Kristo. Umuto mu gisekuru cya nyuma, abanyuma ntabwo mbese bazapfa, bazazamurwa. Ya nyigisho twize mbese ubushize. Haleluya. Bana b'Imana rero, icyo ngira ngo mbasabe nisaba nanjye izi nyigisho reka tuzihe agaciro kazo. Izi nyigisho reka tuzihe agaciro kazo, twumve yuko ibiba mbese ubu ngubu ari ibimenyetso bikomeye cyane. Ndabivuga mu kanya gatoya.
amatangazo ndabivugaho. Twitegura igihe cyose tube turi tayari tuvuga tuti umwami Yesu Kristo avuye ku ntebe y'imbabazi asange nuzi umwuka wera, asange narateye intambwe zose uko arindwi, mfite icyo kimenyetso cy'umwuka wera muri nge, ndubuturo bwe icyo kintu kitutandukanya n'amadini. Amadini bafite n'inshingano zindi zabo, bafite intego zabo zindi zabo, bafite uburenganzira, ariko twebwe bande basohotse ngo dusange umwami Yesu Kristo, reka tumusange koko. Twugira imvange y'amadini, imvange y'isi, bagashyiraho za football, abantu ngaho za football, ibyo ntabwo ari ibyacu, ntabwo ari ibyacu. Bakubona hamwe n'abantu ugiye mu kabare ngo ni ka fanta, nandi gufata ka fanta muri kabare, niba ufite inyota wayifata ukayinywera aho ngaho hanze, ndetse utima mfungurire fanta ukayifungura ugatomera ukasubiza icupa ukura mu mufuko ukaba amafaranga. Bakukirana n'abasinzi n'abaki birabujijwe n'ijambo ry'Imana, birabujijwe kunegurana. Yakobo igice cya 3 kuva ku murongo wa mbere ku murongo, ururimi umuyoboro wa Satani turukoresha ngo duheshe Imana yacu cyubahiro igihe cyose, duheshe Imana yacu icyubahiro mu byo tuvuga, atari guhimba, atari kunegura. Watanga amakuru ni sawa, ariko amakuru aba ari amakuru nyakuri, bashiki banje bene data. Rero turi muri ikirere kizamurwa. Imana yashatse ko umwuka wera atwibutsa inyigisho twize inshuro nyinshi ngo dutere intambwe tugere ku gihagararo cy'umuntu utunganiye Imana. Haleluya. Imana ibamugisha mwese, Imana ibamugisha. Tuhaguruke.